Ibihe byiza abanyarwanda abanyarwanda kazi amahoro y'Imana abane namwe ari yakuru yahaye umusoro umurindira umutekano imodoka nshya Isimbi Alliance wamenyekanye nka ari yakuru muri sinema nyarwanda akaba nabarizwa mu itsinda rya Kigali Boss Babes yahaye umurinzi w'impano y'imodoka yo mu bwoko bwa Hyundai uyu murinzi wa ari yakuru azwi ku mazina ya mwiza cyane asanzwe akora akazi ko gucunga umutekano kuri ubu akaba ari mu byishimo bikomeye nyuma yaho ari yakuru amuguriye imodoka nkuko bigaragara mu mafoto uyu mugabo yashyize ku rubuga rwe rwa Instagram yerekanye imodoka nshya yahawe na ari yakuru asanzwe acungira umutekano nyuma yo kwerekana iyo modoka yahise arenzaho amagambo ari gushimira uyu mubyeyi wamuhaye imodoka mu magambo ye yagize ati ni ukuri sinzi uburyo nagushimira gusa Imana ikumpera umugisha isubiza aho ukuye ndishimira cyane kandi warakoze kumbera umubyeyi mama Imana iguhe imigisha myinshi ndagushimiye Mwiza cyane ni umurinzi w'ibyamamare bitandukanye byo mu Rwanda akaba hagarariye company yise KJLB Security Company irindira umutekano ibyamamare bitandukanye birimo uyu Ari Yakuru Marina Deborah n'abandi batandukanye Isimbi Alliance ari mu bakunzwe mu Rwanda yanashyizwe mu ihuriro ry'abahagarariye umuryango w'abibumbye mu kubungabunga amahoro kuva mwaka 2022 n'izina Ambassador Ari Yakuru rituruka yanagizwe umwe mu hagarariye Leta Zunze Ubumwe za America mu kwizihiza umunsi w'abanyamerika wahari wabari n'abategarugori bari muri science Ari Yakuru ari mu bakobwa b'ibyamamare bari mu Rwanda akaba negukana ibihembo bitandukanye